Turabasuhuje inshuti za ivuriro rya Hindem Polyclinic, ivuriro ryiza cyane rikoresha ibimera, imiti gakondo, imiti nyarwanda, imiti y'umwimerere. Ngendikeza Esperance guturuka mu iryo vuriro, nkaba ndi n'umukozi wo mu iryo vuriro. Channel yanjye rero ni Keza Esperance nk'uko bisanzwe, nkaba rero ngiye kubagezaho ikiganiro cyiza kandi kiba gikenewe mu banyarwanda bose, baba abakuru, abato, bose abanyarwanda bose muri rusange, abagore, abagabo. Ndashaka ko mwigira hino tukaganira, tugiye kurebera hamwe ibimenyetso bigaragaza umuntu waba ufite ikibazo cy'amarozi. Gute wamenya ko umuntu yaba afite ikibazo cy'uko yaba yararozwe? Tugiye kurebera hamwe rero ibyo bimenyetso uko ari 10, tubirebera hamwe tumenye ngo ubwo niwiyumva muri ibyo bimenyetso bifite, uramenya ko nawe ufite ikibazo cyo kuba wararozwe. Ikimenyetso cya mbere, kugira umwaku cyangwa se kugira umwaku n'inyatsi idasanzwe. Kugira umwaku ugahora ibyo ukora bidakunda, ukabona ibyo uri kujyamo byose biri kwanga, icyo ni cyo kimenyetso cya mbere kigaragaza ko urozwe, icyo bita inyatsi. Icya kabiri, kumva ushaka kunywa inzoga cyangwa itabi. Hari ukuntu uba wumva ukeneye kunywa inzoga cyangwa se kugura itabi, ukumva ukeneye kubigura kandi mu by'ukuri icyo gihe nta mafaranga ufite, ukaba wajya no kwikopesha. Ibyo rero nabyo bigaragaza ko urozwe, icyo bita inyatsi. Ikindi, kumva no kubona ibintu bidahari, ukumva ibintu bidasanzwe, ukabona ibintu bidahari abandi batari kubona. Tuvuge nk'urugero, ukabwira mugenzi wawe muri kumwe uti runa nyumvira icyo kintu kiri kuvuga, kandi mu by'ukuri icyo kintu ntacyo, cyangwa se ndebera hariya kiriya ni igiki, yareba akabura ikintu uri kuvuga. Icyo nacyo ni ikimenyetso kigaragaza ko ufite ikibazo cy'uko waba wararozwe. Ikindi kimenyetso cya 4 harimo kugira ubwoba bwinshi, ukaba mu bintu ukora byose ufite ubwoba, n'iyo mu kazi ufite ubwoba, icyo werekejemo cyose ufite ubwoba. Ibyo bintu nabyo ntabwo uwo muntu uba uri normal, uba ufite ikibazo cy'uko waba wararozwe. Ikindi kimenyetso cya gatanu kigaragaza ko umuntu ashobora kuba aroze, harimo kugira umuriro mu mutwe cyangwa mu mubiri hose, ukumva urashyuhiranye, ukumva ufite umuriro, ukumva umubiri ntabwo uri tayari, ukumva mbese wagira ngo bahagucometse ku muriro. Icyo gihe nacyo uba ufite ikibazo, uba ugomba kugira aho ugana bakaba bagufasha. Ikindi kimenyetso, kubura umutekano wo mu bwonko cyangwa se mu mubiri wose. Kubura umutekano ni iki? Kumva ujagaraye, kumva utari ahantu hamwe, kumva udatuje, kumva buri kimwe nyine utari tayari yacyo, umva mbese ukabona nta mahoro, ukabona urajagaraye, ukabona suzi ibyo urimo, ukabona mu bwonko nturi gutekereza, ukabona mu byo uri gukora byose nta gahunda bifite. Icyo nacyo ni ikimenyetso kigaragaza ko waba ufite ikibazo cyo kurogwa. Ikindi kimenyetso, kwibagirwa. Ushaka kwibagirwa aho urambitse ikintu runaka kandi mu by'ukuri wari ugifite mu ntoki zawe. Tuvuge nk'urugero, ugiye nko gucana imbabura, afashe ikibiriti, ugeze aho amakara ari, ubuze ikibiriti, uteruye imbabura, ubuze ikibiriti, uragarutse kandi ikibiriti uravuze uti kubera n'ubundi njya gucana, reka mbanze nterure imbabura, ikibiriti ukaba ukirambitse aho ngaho. Ewana ukagishaka iminota 5 igashira, 10 igashira, nyamara ikibiriti aho wakirambitse kiracyari, nta wacyakuye, cyangwa se wanakirambitse no mu mufuka. Icyo gihe rwose uba ufite ikibazo, kandi icyo kibazo gikunda kugirwa n'abantu benshi cyane. Ubwo gahunda rero uhita wumva ko ufite ikibazo cyo kuba wararozwe. Ikindi, kwibwa buri gihe, kumva umuntu ari gutaka, buri gihe bakwibye telefone, buri gihe bakwibye imyenda, buri gihe bakwibye inkweto, buri gihe umva mbese buri gihe nta munsi baguha agahenge ko kutakwiba. Icyo gihe uba ufite uburozi butuma bakwiba, bugukururira abajura, bugukururira ya myuka kugira ngo wibwe, mbese ntugire ikintu uramya.
icyo gihe nabwo uba ufite ikibazo uba ugomba kugana muganga akaba yagira icyo akumarira. Ikindi kimenyetso cya cyenda ndakeka nicyo kigezeho, korora amatungo agapfa bitunguranye. Ukaba woroye inkoko rwose, inkoko ziri gukura ziraturaze ariko muraramijemo zose, niba ari inkoko 50 zigiye hasi, niba ari inkoko 100 zigiye hasi. Woroye ihene ugasanga ihene zirarwaye, ugasanga ihene urahora urwaje amatungo, ugasanga zipfiriye rimwe, mbese ukabona ni ibintu biba bije gutyo bitunguranye, urupfu rw'amatungo atunguranye. Ibyo nabyo ni ibintu bigaragaza ko ufite iki kibazo cyo kurogwa utagira icyo ugeraho. Ikindi kimenyetso ari nacyo cya nyuma, kugurisha ibintu amafaranga ukabura haciye. Icyo kintu bavandimwe banyarwanda, icyo kintu kiba ku bantu benshi batandukanye, kandi icyo kintu ni ukuri kigirirwa umuti. Ugasanga ni urugero ujyanye inka mu isoko, baguhereje 300,000, muri bya 300,000 ujyanye ku isoko ugasanga utahanye nk'ibihumbi 50 byonyine indi wabikoresheje, kandi mu bintu utateganyije, mu bintu utari wapanze kugura, mu bintu mbese amafaranga ukabona aragiye burundu no mu ntoki zawe nta kintu usigaranyemo. Icyo kintu kiba kigaragaza ko ufite ikibazo cy'inyatsi, kandi inyatsi ni ukugira ikibazo cyo kudatunga, ntacyo wageraho, nta na kimwe wakora kugira ngo utunge, usibye ikintu wakora ni kimwe, ni ukwivuza. Kandi hano nababwiye, twatangiye mbabwira ko ari ku ivuriro Hidden Polyclinic, ahantu dukorera ni hano Kimisagara kuri sitasiyo ya SP. ni ukuvuga ngo nimero yacu nayo ndayibabwira, ariko imiti irahari yizewe kandi ikora icyo kintu. Umuntu turamukurikirana neza, tukamukurikirana mpaka ikibazo yari afite kirangiye, umuntu agakira akaba normale, byose yakoraga bigacamo, yanyatse ikagenda, bya bibazo twaraga amafaranga mu bintu bitunguranye bigashira, amatungo akororoka, mbese buri kimwe kikaba tayari. Karibu rero kuri ivuriro Hidden Polyclinic, tubahe umuti, tubavure neza, imiti yizewe, imiti gakondo, imiti ya kinyarwanda, imiti myiza cyane itagira ingaruka iteza. Ati vurwa neza kira. Wowe ufite indwara zananiranye zaburiwe imiti mu mavuriro ya kizungu, humura Ntare y'Irungu agufitiye imiti ivura indwara zikurikira: amarozi, amategano, amahuherano, nyabingi, akanatsirika, amahembe, ibitega, ibitama, abazimu, abarozwe, ibisazi, imandwa, akanatanga umuti ubirinda. Anavura amibe, hepatite B na C, kugira ubushake mu gutera akabariro, umuvuduko w'amaraso, kwikinisha nk'indwara z'ubuhumekero, asima, sinizite, inkorora, kubura ijwi, ndetse n'indwara z'uruhu nka vitirigo, amahumane, inkabya, intongi, ibiheri byo mu maso, umugongo, rubagimpande n'ibindi nka infection na telekomunasi. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero zikurikira: 0783 17 92 5 cyangwa ukaduhamagara